कर फिर चलते हैं। हाँ तो होटल करा दो ना सेठ। सेठ आपको पाँच Okay, ndabashakira hoteli ya make. Dufite iza 500 n'iz'ibihumbi 5,000, ariko mwe murakennye, ndabashakira hoteli discount मेरी तरफ से, ठीक है ना? सब चले। y'amarupizi 475, kuko ntabwo nabajyana ahantu habahenda, murakennye. नहीं है हाँ? Imodoka ni iya kera. नहीं है, आराम से बैठना। Ariko njyewe ndi kwishyura akantu k'agakeredi. Nimara kwishyura keredi nzagura taxi voiture nshyashya, noneho nkwereke utuntu nikorera. Yeah, taxi driver De Niro speaking. How? Uyu ni taxi driver De Niro uvuga. Alo? जैसे है sir. Kiri kwita Robert De Niro. Muzi filime ya kera yitwa Taxi? आप उनका regular Uyu ni umukiriya wanjye uhoraho. रहता है America में। Atuye muri Amerika, akora business mu Buhinde, ameze nk'abantu bo muri Hollywood. सेठ मुंबई का taxi driver. Abashoferi ba taxi ni abazi gutukana. Nanjye nzi gutukana mu ndimi nyinshi. Hindi. Mu Gihinde ndatukana ngo aratukana. English में fish up. Mu Cyongereza fish up, ubwo ngo yaragiye kuvuga ngo fuck, ngo shut up, ngo ni fish up. और गुजराती में Mu Kigujarati ndavuga kiri kugenda kirasa imbogo, barumiwe. No mu Kimarati nzi gutukana. Mu bosi yarasetse, yaramwenyeye, yahuye n'ikigoryi cyasaze. German, Italian. Ni ubwa mbere bahuye n'abarara. Ni umwami ntajya ahura n'imbobo, ahuye n'imbobo z'abataximen, iz'abamotari, ahuye n'imbobo y'umumotari mu Buhinde. Zino nizo moto zo mu Buhinde kandi baba bafite umunwa. Ni hano mwari muje. Dharavi. अब इसके आगे तो Mugeze muri Dharavi. जाना पड़ेगा सेठ। Kugera hano muragenda n'amaguru, imodoka nigerayo. Ndakwishyura ngahe? एक Amukubita ibandari, turashize. कीमत नहीं गिरा। Wishyuye urugendo cyangwa uguze imodoka yanjye? रख लो। Yose yatware. बहुत टाइम के बाद मुस्कुराया हूँ। Watumye nseka, nari maze igihe kinini ntaseka. Kuva umugore we yapfa yarataraseka, none ahuye n'umurara w'umumotari aramusetsa. Uyu munsi wose ndagutegereza, ngera n'akandi kazi nakora kubera amafaranga umpaye, aho ushaka kujya hose ndahakujya. Yes, Shamusudin nta kana kiyicariye imihanda. थोड़ी सी तकलीफ दे सकता हूँ? दे दे भाई, तू भी दे दे तकलीफ। वो तकलीफ Gutesha umwanya se nta kibazo. तकलीफ दूर करने वाली तकलीफ। Njye neza abantu ibibazo byo kubakiza ibibazo. पे। Nshimira mu mugongo hari kundya, nimba ushaka kunkiza ibibazo. Nshimira mu mugongo sha, nta kana. तेरे माँ बाप कहाँ हैं? Ababyeyi bawe bari he? अपन का पास बहुत dark area है। Ahahise hanjye ni habi cyane, hakuriza. अपन का पैदा होते ही Nkimara kuvuka के ababyeyi banjye baraje baranjugunya mu myanda. अपन बहुत छोटा था। Nari nkiri muto. उनका problem तो शायद अपन- Ahari menya ibibazo byabo byari byinshi kurusha ibyanjye, ariyo mpamvu banjugunye. Bashaka kungurira ibiryo se bro? Sohoka nzu w'akana we. हम लोग medical college के students. Twe turi abanyeshuri biga ubuganga. वहाँ यहाँ पर आ कहाँ से रहा है? Uwo mwotsi uri guturuka muri izi karitsiye. पूरा area अभी Bisa nkaho utarebye ino karitsiye yose. Ngwino njye kukwereka. Bagiye kumwereka hano hafi. नहीं है। Abantu 36 barapfa buri munsi tyre. bishwe n'ibihaha bitewe amaparasitike, amapine, amashashi, imyanda yose baza kuyitwikira hano kandi ni mu baturage. Ati abantu 66 buri munsi barapfa bishwe n'ibihaha. US के एक बड़े से मॉल को 20 एकड़ Hari kampani nini cyane और उस yari ikeneye ubutaka bwo kubakaho suggest mall. Icyo gihe bahise bavuga ngo आधी जमीन खरीद imyanda yose baze bayimene hano, bajye bayitwikira hano Virat kugira ngo babone ubutaka abo bantu babubakiraho mall yabo. जिस दिन वो Yararebye arumirwa. Main road से connect हो जाएगा sir. Hano bazahubaka hahure n'umuhanda wose, noneho hajya gukomeza hatwikirwa imyanda, abantu bose bazapfa. Middleman है। Vishari uwo nawe ni umukomisiyoneri, ntabwo ari Amitabh Bachchan ushobora kujugunyira amafaranga ngo ntayatore. जी जाओ, उसके मुंह पर पैसे फेंक। Ugende uwo mugabo mumujugunyire amafaranga. ये जगह Hano hantu ntazongere kuhamena imyanda, ntazagire umuntu wongera kuhazana imyanda. चाहिए। Abatuye hano, bano bana bose n'abantu bahatuye bahumeka umwuka muzima yitwa Amatunga. Iriya niyo nzu. Baje kureba ikindi gice cya kabiri cy'umugore we, ingingo y'umugore ya kabiri uwo bayihaye. Baje hano barasona abagore bari hano. Uwahawe umutima w'umugore wawe bamwitarana ari muri ibi bitaro. Umutima w'umugore bawumukuyemo, nawe hari uwo bawuhaye kugira ngo umugirire akamaro. Hari igihe umuntu afite umuzeho. मौत का जिम्मेदार Nawe urupfu rw'umuhungu wawe wirungikiraho yari impanuka. इस बात को जाने दो। Reka tubirekere hano, tureke guhangana. का दर्द एक समान। Kuko twembi dufite agahinda, agahinda kanjye n'akawe ntabwo bingana. मेरा बेटा मेरे सामने। Umuhungu wanjye aryamye imbere wa muginga we yapfuye. मेरी बीवी Ariko umugore wawe aracyari muzima, aracyari guhumeka, ibihaha bye biri mu wundi muntu, aracyabasha kureba amaso ye ari mu wundi muntu, umutima we uracyabasha gutera, uri guterera mu wundi muntu. और दिल बंद। Yaba umutima, yaba amaso ye n'ibihaha. जंग भी खत्म नहीं होगी। Mu gihe narabirimbura ibyo byose ngo bihagarare, isi turi burangize ino ntambara. कलयुग आ चुका है। Kariyuga arakuziye urupfu. मौत का सौदागर। Ni njye ubika urupfu. Reka twumvikane rero, wowe ubika urupfu ntuzigere unsaba imbabazi. मैं अब माफ करने की हूँ। Kuko ubu natakaje ubushobozi bwo kubabarira. जैसे कि आपने Nk'uko ubivuze. मैं हूँ सिकंदर। मैं हूँ Sikandar. जो होगा Ibigiye kuba none birakwereka ko वो सिकंदर का मुकद्दर। ko Sikandar ari njye ukontorora ibimbaho byose, nta kintu gishobora kumbata, ari njye wagipanze.